Umukunzi we. Karabaye, karabaye! Ibi ni ibiki, babyeyi? Yehe! Umusore yabonye ahagaze imbere kature n'umukobwa nawe yibona ahagaze imbere, abareba gukina amakinamico. Mugenzi ati: "Nawe se ngukunda kandi nzakomeza ngukunde." मर के भी दिल Ndetse naho napfa प्यार न होगा कम। Ati: "Uzahora mu mutima wanjye, ntuzavamo." Ati: "Guhora rwose nira uribuka, ndimo ndakwibuka." तो मिलन होगा पल पल। Buri gihe bavuga yuko tugomba kunga ubumwe. ये जिंदगानी। Ese ubu buzima ni inkuru bwoko ki? Nayivuga nti बस तेरी कहानी। Iyi niyo nkuru yawe ये जो जिंदगी y'ubuzima bwanjye nawe. चाहा है। Nahoze ngukunda चाहूंगा kandi nzahora ngukunda. Ni amagambo y'akaririmbo. भी दिल Naho napfa, ये प्यार न हो। Umutima wanjye hazaramo urukundo rwawe, ntiruzigera rusibangana, ntiruzavamo. Filime iri ahangaha, ndetse ariko umusore yiwe ukuntu agiye gutegereza umukobwa ntamubone, yari ku munsi w'abakundanye. Gusa mugenzi ntabwo azi umukobwa yuko umusore ntabwo azi yuko ari kumwe n'umukobwa hano hamwe. Umusore aririra, arabona ari imbere mugenzi, kandi mugenzi we yicaye naho ngaho gusa n'umukobwa nawe arahari. DJ Boss aramureba arumirwa. Ni agakoresho ka USPC. तेरी वो बातें, वो चाहत की रस्म। Ati: "Ibyo bavugaga rwose bijyanye n'imico yacu za kirazira." वादे क्या झूठ। Uribuka amasezerano twagiranye? Kubera ikibijemo amakosa, mukundwa? सच है। Ukuri ni mbwira ukuri byibuze basi, byagenze bite? जाए ना लम्हा। Muri kano kanya दोबारा। ntabwo nshaka ngo urukundo rwacu rurangire gutya. कोई सिला। Basi ngarukira. इंतजार। Ndagutegereje. Mukobwa ati: "Nzara ngukunda, ndagukunda, naragukunda kandi nzara ngukunda, ndetse nubwo napfa urukundo rwawe ruzara mu mutima wanjye, ntuzigera ruvamo." Isi aho ngaho bari ku ruhande n'undi nakibuka abwira Raja ati: "Ntuzigere ubwira umusore yuko nacitse amaguru cyangwa se mugenzi." Ndetse mugenzi umukobwa uko areba akabona mugenzi nyirabukwaza cyangwa se mugenzi mukecuru aza agabike mucanga katurore. Ibi ni ibiki mwa babyeyi mwe? Dore icyo bita urukundo ni iki. Muve kuri bya bindi byanyu. Yeho! Yabonye mugenzi nyirabukwaza, mugenzi kandi amusuhuza amupepera. Ibi ni iki mwa babyeyi mwe? Gusa wibuke amagambo amubwiye abiri yonyine ngo uzakora icyo umutima wakubwira, ntugatume intekerezo zawe zikufasha. Ati: "Mu by'ukuri ndi uwawe, fata amasezerano yawe unjyane, mukundwa wanjye." Ati: "Mu by'ukuri kuma agahinda kawe." Ati: "Ngomba kwihanganira agahinda mfite ko kuba natandukana nawe muri ubu buzima." Ati: "Intego yanjye mu by'ukuri isa naho yaburiye mu muhanda, narayobye, imihanda yoba yarayobye." Ati: "Ibibazo byanjye birangiranye nanjye njye jyenyine." Ati: "Nahoze ngukunda kandi nzahora ngukunda." Yo, mwihangane mugenzi, ndetse naho napfa urukundo rwawe ruzahora mu mutima wanjye, ntabwo ruzigera ruvamo, si ruzasibangana. Ati: "Uri imbere yanjye, kubera iki mugenzi wajya kure yanjye?" Umva amagambo y'akaririmbo. Gute nakubwira ibibazo byanjye? Nabikubwira nte? Ayo ni amagambo y'akaririmbo bambi gaturore. Ati: "Ibingibi ni ubuzima, ndetse kandi ni ukurira gusa, nta kindi, ni ugutembya amarira, dutembye amarira muri ubu buzima." Ubu ni ubuzima bwoko ki bwo gutembya amarira bwo abantu bahora barira? Nta kindi, icyo nicyo bita urukundo, nta kindi. Mugenzi aturore, mugenzi bari ahantu hamwe.